umwana si ibyo ngibyo urabibara oya shana nta kintu namwima nyifite urumva diro ntirangiye irarangiye ariko se nanone ni bya bubere uretse nashoye nashoye yanjye nago yayansubiza gitandatu cyanjye azayaruka gitandatu cyanjye ubwo kuvuga bitandatu ngewe uzamaze gutakaza kuri shani abyanga usenaniwe kuba nagenda nkareba nk'abana bari mu muhanda shabyihorera oya nyina akumuga bashaka karamugarika bayi kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuhuza kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi kanizere ko mumeze neza mwese aho muri abari mu Rwanda ndetse n'abari bihugu byo hanze mwese mbahaye ikaze ndabashimira ko nama n'ibitekerezo mugenda mutanga muri comment ndabashimira inama zanyu zifasha benshi mu buzima bwabo bwa buri munsi iyo mpamvu buri munsi mbabwira ni niba ukurikiranye ikiganiro cyacu kakirebuka gisoza ushobora kugira igitekerezo utanga cyangwa se n'indi nama utanga hanyuma bigafasha umuntu tuba twaganiriye nawe mu buryo bw'ubuzima bwiwe uyu munsi rero ndi kumwe na Souvenir ngira ngo murabizi ko muri iyi minsi arimo gutereta nuko byanga gakubita nkuko bita kwibuye ariko burya ngo icyo ushaka nyine nuko biba bimeze uyu munsi rero yambwiye ati ndashaka ko tuganira ashaka kubagisha inama muri make ashaka kungisha inama ariko namwe akabagisha inama kuko hari ukuntu utereta bikanga ugakenera n'umutwe w'abandi bantu cyangwa se utundi tuntu dushyashya Souvenir kamanze ngo ikaze hanyuma bose nguhe ijambo inama ushaka abantu bakugera bazikugire bamugane tuguhaye ikaze murakoze cyane umeze utese murebye meze neza ndashima Imana n'amahoro ndawe ntabwo mwebwe natwe ni kwa kundi n'ibisanzwe n'amahoro nuko nyine shani yabimugerewe kuki usera kuri shani aho wihuta kutagira utina mu mayira kubera ukuntu mba numva byakubabaje mba mvuga nti rwose dutabaze hakiri kare ngubaze vuba vuba tubwira aho bigeze kuko ndetse kari cyo kintu dukunze kuganira ufite kari cyo kibazo hanini ufite shani biracyari nabyita nko mu biganiro siracyari mu biganiro muracyari kunegosiya urumva nyine igitereta ukuntu umukobwa abanza kwijisha ukuntu ariko urebye kuri ngiye mbona wenda igihe kizagera nubwo mbamo nabitoroshye urumva bambwira ati biki urumva umwana urabona ibibazo ajya ahura nabyo bambwira ati ntabwo anyizera ngo abasore turi abana babi ngo abagabo ngo ibiki n'ibiki ngati rero ngewe nditari kandi narizanye nawanyohereje nta cyamuri kuri wana mvuga ngo nazanywe n'ibindi birenze uko nta bihari ndetse kwa naragukunze n'umutima wanjye uvuga ati rero nyine reka nze no kukwegera nawe uri mu bantu bagiye babona gahunda zacu cyangwa se wagiye tuba hafi na mbere na kuva na kera yego nangira inama ngira ati wenda niba ari icyo ubona twakora kizima wanyijeje kuzamba hafi paka ariko se ubu ntabwo umaze kunanirwa ngewe sinyemba kwizera yego ku muntu nakunze n'abantu barabizi ab'inshuti zanjye ku muntu nakunze oya biragoye ko hari ibintu umuntu gukorera reba tumaze gukora ibiganiro 6 agukatira gukebera nashaka bizaye na 20 agukebera ngiye wambwiye ngo tuze kuganira ngo ukuntu ngo wakongera ngo ukamubwira ndabwese warekiye buriya ari ibintu ugerageza ukabona ntago ari ibyo bitari ibyawe rega uca akabogi nyine ba nyirabyo bakabikomeza ikiganiro cya mbere cya kabiri cya gatatu cya gatandatu kirageze utambeshye wamuhaye impano umuha telefone arayigukubita mu maso umuha isakoshi arayigusa none se utambeshye wabonye wenyine neno hari n'ibindi utabona rero none se utambeshye urukumva nihe jambo za ukireka nuhindura kubera ko ikintu namaze kubona cyo ntabwo shani yakororwa n'ibintu urumva nyine ngo wakoze ibintu biratuma ngo umukurura wapi cyo nararebye mbona wapi rero nirasakoshi narinzi ko tayari ibyo wapi ntabwo bimukora ntabwo nararebye ndabati noneho reka nze nkoreshe indi strategy sibyo ndabati noneho nimba wana nkoresha to gift to surprise ntagire icyo bimukoraho no mwegere mube hafi nge muvugisha kenshi muhiduke yatwa abakobwa mushimishwa n'ubusa nge narinzi ko bacitse intege ngewe ego ko Souvenir ibwo ntabwo ari Souvenir n'ukuri kose nge wampamagaye ndavuga sinanko Souvenir wagira ngo shani wamuretse ko yifitiye amahoro ye ko yaguhakaniye ko yifitiye ibye uriya iyo umuntu nyine hari ukuntu umuntu atari muri mood rwose yo gukundana bibaho
ariko nanone hari ukuntu uba ushaka kubaho wenyine nta bintu bya stress nta muntu ugu stress nje ndavuga ni wamuhaye igihe nkuko akubwira ati ndetse ntibyakunda ubu ukamureka nawe niba ari umuntu wagukunze cyangwa uzagukunda nawe ukazatera intambwe akaza kubikubwira uzakomeza usiragira nicare ntuze nyine uva ku kirego kubera ko ntabwo biri gukunda rero urukundo nyarukundo ntabwo rujya ruhagarara urumva rero nuko ngo nanjye ngomba gukoresha imbaraga zanjye zose paka bikunze kandi bitewe n'uko urabona tusigaye tunavugana bintu icyizere urabona mbere yo cyane kuri telefone turavugana ariko iyo nzanye mu by'urukundo ahita yambwira ati ndagukupa nisugo muganira iki kuri telefone kitarimo ibyo amapenzi wenda sibetse uko ngwenda ngo kumukunda ashana n'inshuti yanjye urumva muba mwarabanye mu buzima runaka hari ibintu byinshi just ashobora kwaka just ashobora kubaza ashobora kugisha inama ashobora kugira serivisi runaka kubaza yego urumva nanjye rero nkagira guteranye nkaba namuba hafi uko nshoboye nyine tugana ibintu byinshi hamwe ati ko byanyobeye mbigenze ne byagenze uko abantu baziranye kuri ko mwaburi umuganira ntabwo byabura abantu mudukurikiye rero mutugire inama souvenir no akoresha uhe mutereto akoresha uhe mutoma wowe ahubwo wowe ngira inama uzi igitekerezo n'umugore mugenzi wawe sibyo uzi igitekerezo ngewe mfite ubwo ndabadukurikiye muraza kuza kumubwira uko yabigenza gusa njye kubwanjye numvaga waba muretse ukaba ubyihoreye ukabanza ukareba nawe wenda yazajya muri modu ntazabigisubiramo ariko niba ukikomeje guhatiriza ngiye igitekerezo ntabwo sibyo burashaniya nawe ni umuntu mukuru nawe uri umuntu mukuru buriya nawe igihe azumva bimujemo azabyemera wamuhaye agatelefone kawe ati iyi ngiyi nibyo uri kumbeshya mu isakoshi ati ibi ni ukugira ngo ugure urukundo arayanze shaka amafaranga ntabwo ari menshi simwe nkugira inama shaka udufaranga umujyana ahantu nubwo haba ari hano turi mugurire ikirayi niba byiza n'akaburusheti ugafite ugashyiraho ugurire icyo kunywa anywe nyine ubwo bizari nko gutembera uzaba umeze nk'umuntu wamusohokanye gutembera biraho ariko ukazirinda ikintu cyerekeranye no kumubwira iby'urukundo nyine mukaganira bisanzwe nk'inshuti kubera bira nanone iyo uri gutereta umuntu nk'uriya nyine uba ufite impamvu nyinshi n'urwikekwe agukeka cyangwa avuga ati nawe ushobora kuzamera nk'abandi wirinda gukomeza umubwira ngo ndagukunda nyinshi kuko nyine arabizi ko umukunda yaranabibonye ariko we ntabwo akeneye gukomeza kubimubwira nyine bivuze ko n'ikintu cyose umuha ahita avuga ati ni ukugira ngo mukunde ikintu uzakora uzashaka udufaranga ugenda umujyana ahantu nubwo haba ari hehe wamugurira ibirayi buriya gusohokana umuntu umusohokana mu bushobozi ufite wamugurira inkoko wagura iki mwicare muganire ariko nta bintu by'urukundo birimo muganire bisanzwe nk'inshuti nyine nk'uko bivuze ko mujya muganira nk'inshuti ubundi umusezere niba ari agatike k'igihumbi cyangwa se nyisa umuhita icyo yitahe uri kumva utamuterese utamubwiye ngo ndagukunda woya mukaganira story zisanzwe no kuri telefone turi kuvugana njye mvuga ati uko yaranabimbuje nawe wagira muraza cyangwa wagira muravukana ntago bashaka kubyumva ariko njye birananira ari njye mba navuze ati ntabyo mubwira pe twavugana twagera nyuma ndi kumusezerana ati mbimubwira oya turashwaye iyi cyumbe cyuzakiyorere nawe umere nkaho muri ari inshuti yawe bisanzwe nicyo kintu cyonyine wagerageza ukareba akazabyemera sibyo ngira icyizere ko wenda byo byakundara urumva nubwo bitakunda nyine se wavuze ngo nyine icyo ushaka nyine nuko biba bimeze uzabigerageze kubera ko niba adashaka ko mubwira ibyo gukundana mwereke ko nawe wabivuyemo mwereke ko nawe utakibirimo ibyo byo wapi nyine kukubwira ngo umwe nyine kumubwira mu kanwa mubwira ngo shane yango ndagukunda ngo rwose urabana ibyo yarabihaze kubyumva aranabizi ahubwo ikintu uhita ukora nyine utujeste gusa bisanzwe apana kubivuga mu magambo nawe aragera akabona wabaye inshuti bisanzwe akabona ntabwo kimubwira bya bindi ubwo nyine igihe yabishaka akazabisubiramo akaza mugakundana kandi byakwanga bikananga iyo systeme mubwene yanga iyo systeme mubwene yanga zakubwira indi bazi kano ko kwanga umuntu yakwanga bikananga cyane abonye agoranye
biragusaba ni uguhinga. Iyo system ya kabiri ni ugomba kumbwira iya mbere n'iya kabiri. Plan B nyine plan A ya kabiri. Kose umurusha gutereka nawe niwe mfata amajwi. Shuga ko ari umugore mugenzi wawe uzibibashe. Abakobwa bose muziranye waterese. Ubu ngubu ntago uzi ubona shara datandukanye nabo. Bana bubona ari ubwo kuzana ibintu bya mwenywe. Akemera ubwo ntacyo uzi. Ubwo wembwira nyine niyo mpamvu nakuhamagaye nkaba nicaye hano. Twaba turi kumwe kugira ngo ngire inama. Umbwiye ya mbere ndanayikunze nayo nzayikoresha ndebe. Ya mbere uzayikora. Ya kabiri ni byanga. Shania aheruka kujya kuri piscine. Ubwo ndikubwira nti ibintu ngewe ubwo nje ndi kugendera no kuri guzanjye. Sibyo? Kandi nawe nzi ko atabyanga. Shania ndoruka kujya koga ku mazi na Maritembe hashize igihe. Kera bataranabyara mwana. Nibyanga. Uzafata umwana umujyane ku mazi. Sohokane. Mujye muri piscine. Saba dufaranga. Yoge. Uri kubyumva? Mu propose. Nina ko baguzagurira ni meta. Oya, nta nubwo uzaburi gutereta, ahubwo uzahita propose uterize umwambike neza. Aterera ivu umuntu mutanakunda ariko nawe. Ni wenda n'abantu babyumve uwaterera ivu umuntu wakwimira urukundo yakuba ko mubana. Ashaka kuzagira isana kabye. Ushaka gusakara inzu utaranubaka fondasiyo we. Iyo nzu yabimeze. Ndagushutse nyine nawe ntiwabikora. Tempropose. Rero ngarangu biti ndaboni meta mama. Yani iyo piscine nanjye yahita yinagamo. Ura mukobwa ura agira n'umujinya ko. Tutavuze wenda ibyo gupropose. Akobana ko kabari sawa. Twari tumwe mu bintu tuntu dushimisha abakobwa cyangwa abagore. Sibyo? Kamusohokana mukajya ku mazi mukajya mu gapisine. Piscine inyinshi ni 3. Ntabwo bizaguhenda kireka ushaka gukora ibintu bya danje. Ntabwo bihenda. Piscine ubwo turi 2 6. Ubwo hari na bitanu ari kuterwa na hari. Tuzajya habita. Ajya habita. Kuko nawe ntabwo bakunda ubuzima buhenze. Ubwo ni 6 muri 2. Mukoreshe ikirayi muri hoteli ni 1000. Inkoko ubwo niyo nshaka umuti. Inkoko dafite n'amafaranga. Aya ngewe. Ariko nawe wabimfashamo. Nshaka kugenda ngakoresha agakoko ko mu muceri. Urumva? Wena nawe ukansapotinga nk'umuntu n'undi usanzwe umfasha haje mu inkoko nago yahakana. Inkoko ako cyabagore mukunda inkoko. Urumva ukansapotinga kubijyanye n'iki no oya ngiye nabyi inkoko nayipebe. None nagusapotinga kubijya. Ibinyobwa na piscine. Nkishura piscine za 6. Siratu sabya kunanira. Naba ndangije n'ibicyo nabari ngikoze ikirori. Aho nyumvira inkoko yarigura 20 bingahe. 18 ari muri gahunda wara. Hariya ni 18. Nta kibazo 18. Yego. Wongereho ibinyobwa. Ugase nibiki sangwa fanta. Cyangwa mbyera. Ese nago ngomba no kubona nawe wabimfashe nabona nakura agafanta cyangwa nabandi. Beretse fanta ni 1000 nawe mitsingi yawe y'I5 cyabibiri. Sibumbi 20. Nagatike k'igikase nyisaka mu cyumba. Gusiba bihabe baye. Bakamemani navuze. Abantu badukurikiye baragira ngo uwo mutima uracyawugira. Reka. Abwo n'abadukurikiye bifuza ko souvenir atereta neza. Ngewe ni nanone kumujyana kuri piscine. Yo kujya mujyana nyine ahantu kwetu. Hano kure. Nyine ngamujyana ahantu nkamuvana nko muri Kigali. Yongira ngo ubushobozi. Nkamujyana nko ku mazi ahantu hari amazi kugira abone ikirere cyiza. Yagwa muri Muhazi ntago urazi koga. Ngo bafata umuntu utazi koga ukamujyana mu Kivu. Twamwambika ijire then abari abantu bashinzwe kuboza kubafata. Aho hasi amafaranga menshi. Ndikukubwira fagitire nawe ujya hejuru. Ndikuba fagitire venu ugatukataka ngo oya kuma we. Oya impamvu nuko urumva yari ibyo nagiye ngora kari ibintu nguza nago bijyana ngo bansubize amafaranga. Ngo bitabiguma mu rugo. Urumva kandi biba byamenze ngira noza nka nyiraba irashakoje yari yamenze. Arayanga ubwo iri mu rugo. Urumva ngibaze ngiye no banekeza no kunyira nka ariko nabyemera uzabimuha n'ibicamo nabimuha se nabimaze iki kuno ariwe nabigura iyo facture uzi ikintu cyakora nagufasha cyakora 6 cyo nakigukubitiraho cyo koga yego ubwo nshaka izo vene ubwo ni 6 ngiye nagukubitira izo vene zishaka nawe ushaka vene z'umuceri nibyo kunywa n'agatike kazamucyura ubwo yamwafata gusa yonyine
ashaka zamwe by'insinge zamwe byashaka ariko ntabwo umenya cyangwa inzoga numva no kwera nibazo fagitire ni vene wowe ugomba gushaka byashaka ayo mafaranga ni menshi Ntabwo ari uyabura ufite bitaraza inshuti n'abavandimwe inshuti abavandimwe babyihorera muri comment bose barabyemera batisuve baragushyigikiye ariko baranshyigikiye ko iyo bigeze ku mafaranga reka nkubwire ntabwo ari menshi pe 20 ni urusenda ntabwo ari menshi pe ariko wivuga ngo abantu ngo ayo abantu ku mafaranga umuntu uri hanze amadolari 20 ni urugo shaka ngaho nihagira nzaza mbivuga mvuga ati uyu muntu yabikoze umuntu yagukunda yagufasha mu buzima yakugira inama yagira gutya ariko bigeze ku mafaranga ati kuba ati ye baba we naba namwe muri mu Rwanda twebwe iwacu turi mu nkambi cyaka ibibazo ni byinshi kandi nubwo nabarenganya ibibazo byabaye byinshi ariko ntago veni wazibura uzazishaka ntago wazibura wenda nta muntu ubura ibibazo sibyo veni mitanga veni ku muntu uri gutereta icyangwe uba uhagaze icyangwe cyo nubigaruke sawa rero icyafagitira veni ntitukigaruke nta ribi abo njye nuko nifuza gukora ibirenze ibyo watekereje ibirenze nanone byawe ibyo byo nzabikora ariko nanone mbonye amafaranga yego nakora ibirenze byamunezeza kandi n'igihe yabaranamutse tukajya no kuri muhazi karya n'inkoko nibyo byakagombye kuba nashaka imodoka urumva ikadutwara twese tukagerayo twebwe kuri Kigali tufite tugira imodoka ariko iri mu bibazo iri mu magambo iri mu igaraje yagize ibibazo nka 500 ariko souvenir uzi kuri n'umunyamakuru ukambwira nose ntago hembwa ndahembwa ariko nyine ibibazo by'Ikigali kandi risha wowe ku mwana sibyo ngibyo urabibara yashana nta kintu namwima gifite urumva diro ntirangiye irarangiye ariko se nanone n'ibyaha bubaye uretse nashoye nashoye yanjye nago yayansubiza gitaratu cyane azayaruka gitandatu cyane ubwo zo kuvuga bitandatu ngiye uzamaze uzamafaranga yo gutakaza kuri shani abyanga usenaniwe kuba nagenda nkareba nk'abana bari mu muhanda shabyihorera nyine akumuga bashaka karamugarika nawe areka akakugarika iyo ni fagitire nyine ya finali twapanze nibyanga ku mazi sefi nini uzahita ukaraga amaguru uyarebesha inyuma tubare na fagitire ahubwo uzamusohokana kumusohokanisha bundi nazo uri kuhita ubipanga wagira ngo niwo uzishyura uri kubivuga ejo bundi ukagira ngo neza uko fanta nzangwa nzayishyurira njyewe nzayishyurira se amahera barayatumye nzayishyurira njyewe nzayishyurira urukumva njyewe inama niba kereka inama nkugire utayanze ariko inama nkugire ni iya nyayo n'abafana n'abantu mudukurikiye mujye muri comment mutubwire ibitekerezo muhaye si nyamibwa ndiyo ya mbere urabanzusha ako ndayishimiye urabadushaka udufaranga umusohokana ahantu ako mbonye arenzeho oya hani igihe azaba yabonetse ariko mbonye arenzeho nubwo amatariki yo natari fresh ariko uzi kuri kwisabya kuri wa muntu atavuga ati ojyana none ko guteta wiyemeye umugore wanjye agaseba kabana uriya mugore tunamuvuga uramuca ukambwira urabitumye byose bisubira inyuma bene ibyo ngibyo nanzongera kubikora turimo gusoza souvenir gira ijambo bwira Shania rero Shania ijambo no kumvira ni rimwe muko mukunda kandi nangira icyizere akabyemera ko dukundana nzi ko nazamubabuza sinzamera nk'uriya cyangwa bariya bose ajya ahura yenze azanandukanye kandi nzamu rukundo ashaka natanga amahirwe yanyu yego Shania ariko umunsi yemeye tuzasohokera hehe ngereka mubwe nzanakugura ka umunsi yemeye tukumva ngo Souvenir na Shania bari mu rukundo rwabize ngiye nabyemera nzabatamo akandi kantu mfite ibitekerezo byinshi rata kambende cyawe twane tugerageze bireye inekereje n'akandi kantu ko kuzamusura mu rugo kamuhahira ako narakagize ukajya ku bushera ukagura nk'ibiro bibiri by'inyama nako nako kabarisa tugasangira hamwe wow byabize rero ukakira gusangirana nako sibwe ibitekerezo bitatu byose nubikora bikanga uzaye tuva ku muntu uve ku giti ujya kubona none abase uyimira ngo ni byanga ubwo nyine ndi kugira ngo bwiye ni nibyanga n'Imana ibirimo reka
n'Imana kandi birimo. Reka mbashimire mwese mudukurikiranye muri comment, nabonye mwese rwose mushyigikeye Souvenir, kandi koko nibyo, buriya mu buzima bwose tubaho umuntu wese akenera undi. Rwose nta muntu wifuza kubaho wenyine, nta wifuza kubaho hatagira inshuti, nta n'uwifuza kubaho hatagira abavandimwe, ariko mwese nabonye mubyumva kandi kuko birakwiye. Shania nubwo wenda bimugoye, ariko nyine akeneye umuntu hafi ye, akeneye umuntu abwira ikibazo. Buriya mu buzima bwacu bwa buri munsi buri muntu agira umuntu abwira ikibazo cye, nubwo atagikemura ariko akagira umuntu ubasha kumwumva. Nawe rero akeneye umuntu yajya ahamagara akamubwira ati bimeze gutya, nubwo atakimukemurira ariko akagira umuntu abasha kubwira nyine, akamwikiriza, akamwumva, akamuha umwanya. Reka tubitege amaso n'Imana ndetse izabijyemo bizakunde nk'uko nyine nyirabyo abyifuza, ndetse namwe se mumushyigikiye Souvenir ndabashimira cyane. Reka dutegeze turebe, wenda bizakunda bitagoranye. Namwe ubwo inama zanyu nyine zirakenewe hafi. Reka dusure zose tuzasura mu kiganiro cy'ubutaha.